Nshoje amasengesho y'ifunguro ryanjye rya saa sita. Ujute wowe uturutse hehe? Uje ugenzwa n'iki n'agapfukamunwa na metero wubahiriza? Iyi se si metero? Wowe byose waba wabyitwaje, agapfukamunwa kari hehe? Agapfukamunwa nako ndagafite. N'igishike ikibyizana ihene yanjye ukuntu iba imeze ugacwa nsirimbire muri aba mafaranga atubutse kinsize imvune pe. Kagira agasuka hano njyane na hene hariya, nze mfata ifunguro rya saa sita. Reka njyane iyi suka mu nzu, ubundi nzane icyo kurya nyakubahwa, ejo nzajya guhinga. Kiriya gisigati ejo cyamvunye n'imvune. Rero tuno tukumve ko naturya kano kaneke, kuko ntabwo ari ingufu ejo kiba kigisha. Iyo gusura inshuti wanjye ndabona ahinze, wenda hari ikintu afite cya saa sita twasangira. Ngo wari akashaka kuba yari yarahinguye ese yavuye kuzirika ihene bwora, akashaka kuba yavuyeyo, avuyeyo. Ariko ibyo ari byo byose aya yavuyeyo pe, yavuyeyo. Njye kureba wenda namusangayo, njye kureba. Kanze nsengere ipura ryanjye pe, igisigati cya kinsizemo imvune. Kanze mbisengere ejo niyo ko nazajya mu gisigati mfite akagufa. Nange isengesho ryanjye: Imana yaremye ibyatsi ku isi, yatumye indinda ibisambo biza kunsura mpinguye muri aya masaha. Ndizera neza ko nta muntu ugisura undi muri iyi korona, akarusho noneho izi saha. Ndizera ko nta muntu waza gusura undi muri iyi korona. Rwose urabona ibintu bimeze nabi, dore n'ifunguro mba mfite mba nagikopesheje, ubu barimo barangendaho banyaka amafaranga, banyaka amafaranga. Nizere ko nta mushyitsi waza kunsura izi saha, amen. Nizere ko rwose nta muntu wabashe kunsura ku ifunguro ryanjye. Mwiriwe neza ariko? Niriwe ntese ushete kandi. Gusura nyine nk'inshuti. Nakareka nta bashyitsi b'izi saha tuba dushaka, nta n'agapfukamunwa, nta na metero wubahirije, ubwo se? Metero iyi ntabwo ari metero. Zemo n'ubwoba. Zingura se urebe. Singura ariko mana, nta bashyitsi tuba dushaka b'izi saha, urabona ni muri korona, nta bashyitsi tuba dukeneye. Yashyizemo. Agapfukamunwa se kari hehe? Nze nako nkakwereka. Mwebwe ni mwebwe leta ihana cyane. Ubundi iyo ufite agapfukamunwa mu mufuka burutwa n'utagafite, undi wowe wari kuza ukambaye. Noneho mu gihe utaje wambaye agapfukamunwa, ntabwo indwara isa nimba uba waruje ufite korona. Impamvu mwambaye nuko ukambajije ese nawe ukambara utakambajije. Agapfukamunwa ntabwo ukambara kuko bakakubajije agapfukamunwa turi kanya.